Nyumva neza, niba mudashobora kumva amategeko yanjye mbaha, Turayoba. mudashobora kunyumvira muri uru rugo, dore reba hariya, reba hariya, erekeza umutwe hariya, uzace hariya ugende. Koma koko, ariko se koko waba ariko se Hari uzanye ibiryo ku meza ngo njye ngahakira. None se koko? Bon appétit, bon appétit, ryoherwe. Umugore rero birahinduka muri ako. Ariko papa Paula, papa Paula, ubwo se uragiye? Koma, ibintu bitangiye muri uru rugo rwanjye koko ni ibiki? Abantu basenga ntibahinduke. Ariko mubwize ukuri rero. Mabuja, reka nkubwize ukuri. Ariko aka kantu kamaze gusaza, aka karape kamaze gusaza. Dore ko wagize umuntu ugenzura ibintu byose, ubwo Reba si ibyo ukuntu kandi gasigaye. nabyo birakureba. Akuntu gasigaye kameze. Ubwo nabyo birakureba. Ukuntu ngana kwishaka. Byihorere, mba nabibonye. Ariko mani, Karame. nka buriya ejo bundi warimo wurira inzugi, nka buriya uvunikwa, ariko uba uzize iki koko? Ngewe hari igihe mwitegereza, nko kwitegereza nkabona urwaye mu mutwe pe. Ah, mabuja, buriya urabizi, ubundi njyewe buri gihe uvuze ngo kugwa ubu unsekeje. Njyewe uzi ko cyane ari umukomando, njyewe nari umukomando. Ahubwo mabuja, reka nkubwire, mabuja, wanyemereye nkakubaza ahubwo? Mbaza se, umbaza iki? Mabuja, ya reka nkubaze, reka nkubaze. Akisetsa seze, ngaho mbaza twumve. Mabuja, reka nkubaze, nkubaze rwose. Mabuja, buriya nkubaze. Reka nkubaze rwose. Amabuja, tuvugishe ukuri, ejo bundi uriya muntu mwazanye akaza akanarara, buriya mwari muzi rero ko ntababonye? Njye narabarebaga buriya mabuja, nuko nyine ndi umwana mwiza. Mabuja, subizi, njye naramwiboneye, maze buriya n'ikimenyimenyi mwari muri kuganira ndimo mbumva. Ceceka wose nyine. Nuko nyine mabuja, ariko ubundi nta n'ikibazo. Ah, ceceka, kazina ni ryo muntu koko. Hasi mabuja. Wakwise maningi rwose ntiyibeshye ngo aya manyamvirizi nyumvirizi, aho iyo bakwita kananga, uzi ko kananga ari byo yari kubereye. Ese ubundi urarunyumviriza, uranshinzwe wanjijiwe, cyangwa hano ni mu rugo rwawe? Heee, ngare mutwumva utwumva se uranshinzwe? Niko mbwira, siko maze kwigira uwahatari. Ariko mabuja, reka nkubwire mabuja, umunsi bosi yaja, Bosi akaza agafungurwa, njye nzamubwira ko hano hari n'ikigabo kijya kiza kuharara. Njye nzabimubwira. Ese ko icyo kigabo wakikubaza wakivuga? Warakibonye? Naramubonye. Wabihagazeho ra? Mabuja, mva nkubwire njyewe. Oya, mbwira. Njyewe rwose. Urumva ukuntu kaba kivugisha ngo umugabo waraye umuhe mugabo. Mbese mabuja, reka nkubaze, mabuja, reka nkubaze, reka twumvikane. Bosi naramuka afunguwe, Agasanga hari ikintu wabaye cyangwa hari ikintu cyabuze muri uru rugo, kandi ari njyewe ushinzwe umutekano w'ibintu, muri uru rugo. Niba ushinzwe umutekano w'ibintu se, njyewe ubona ndi ikintu? Njye ndi ikintu ra? Mabuja, reka nkubwire, ngombwa nuko nzamufata, nzamucunga, eh? Naramukurikiye nyorwa ahantu anyuze, nzamucunga kandi nzamufata. Ngewe mubwiye ko nzamufata da. Ah! Ngewe ntabwo nzi mabuja, buriya nyine uba uzi ko mba naryamye nyine, sinjya ndyama. Ngombwa nuko nzamufata amucakira, kandi nimucakira abantu bose bazabimenya. Ariko usigaye umenyera, warwana we. Nzamufata. Urabona ukuntu usigaye umenyera, wakwirukana se noneho shobuja akazasanga utakiri muri uru rugo? Ko ndeba usigaye umenyera nkaho shobuja ari ahangaha, ngiye mfite uburenganzira bwo guhita ngusohora nonaha. Oya. Asana. Yeah. Uzabibwira bosi. Ese, mabuja- Niwe uri kuguhemba muri iyi minsi? Tuba turi kuganira. Cyangwa nzareke kuguhemba, uzagutegereze. Si tuba turi kuganira? Aya, ntukajya usanga n'ibintu byo kumenyera, warwana we. Njyewe kandi umenye ko uwububa abonwa n'uhagaze. Icyo ngicyo mbaye ngikubwiye rwose. Ariko ibi bintu ndimo bizantamaza pe. Maningi uri aha rwose, ndabizi ntabwo azanyorohera. Reka nshake ubundi buryo tuzajya tubonana, naho ubundi aka gahungu kazadushyira hanze rwose, isi ikatwota. Nta muntu ukomanzira cyane cyane cya kigabo kigarutse sha. Nawe wigize nyiri urugi gusa, hari umushyitsi mufitanye gahunda. Se mabuja. Genda se, genda. Ese nawe muko? Ese kuri aho buri ikimana? Uretse kubwira no gusuhuzanya n'icyaha. Kuko ibyo uvuga nawe ibyo kugusuhuza byo nta nyungu na nkeya mbifitemo ngewe. Kayinjira. Muraho. Wese kuri waguriye ikimana? Mana, mwese kumbwira nabi kubasuhuza n'icyaha. Vuga ibyo uvuga nawe ibyo gusuhuzanya nawe njye nta nyungu na nkeya mbifitemo rwose. Maningi! Maningi! Zanira ikintu ni umukobwa yicaraho hano. Ikintu yicaraho? Kakuzanira icyo wicaraho. Ubundi umbwire ikikugenza. Ese niwe ugarutse? Niwe ugarutse? Icara hano unakihanagure. Icara aho ngaho. Nta ntebe zihari. Hano tumerera indobo. Ariko muko uzakomeza kungendaho kugeza ryari? Ubu ni ubwa kangahe uje muri uru rugo? Si ubwa kabiri? Ushize waraje none uragarutse. Ngenda ashaka kumenya ikintu ushaka muri uru rugo rwanjye. Yego urishoreye n'urutwe n'amabingo, uzunguza amabuno, uzunguza amabuno, no mu rugo rwanjye ngo pi. Hasoni! Ntabwo nakubwiye ahantu uzareba umugabo wawe, sinakubwiye ahantu uzamusanga. Ese ko ndeba wikura utwe? Ntabwo ari ndi kubaza muko, wica amatwi, wica amatwi. Ariko se mbese ariko cya gihe ushize sinaje kubikubwira nkabona mufite uburakari. Ariko mbese ni ibiki udashaka kuvuga muko? Ni ibiki? Ko numva heza muri ariko urumva ibiki? Vuga ibyo uvuga se nyine. Erega umugabo wawe ariwe bosi wanjye. Rekeraho di ngo umugabo wanjye narabivuze kandi birayi byanyu biba amaraso, wasanga ari nawe wafungishije umugabo wanjye. Oya ndarenganwa, ndarengana. Ahubwo ni uko yasize anteye. Mabuja, ko irambabura yafashwe turashyira iki? Yaba ikintu nacyo kuntu cyakiza kidumbukiza. Ese abana ntabwo ubona ko ndi kumwe n'abashyitsi? Umushyitsi si yusinduza ari wa mukobwa umunyagasuzuguro. Uyu mukobwa se ibyo se birakureba? Ibyo birakurebara? Nta nk'ubu ngubu ibigambo byose uba uhuraguye, ibyo byose ubihuraguye ninde ubikubajije? Genda ushyiraho umuceri ibindi ndaza mbyikorere. Ntabwo umukaranga se? Genda ibyo ugenda. Kiriya kiduciye mu ijambo byo wari ugiye kumbwira ntunabimbwiye. Ngwino twigire mu nzu ubimbwire neza. And then coming our king's wise men, but they could not read the writing nor make of the words of the king. And it seemed that the queen was not presented during the Tsar did not know him. Niko Paula. Yes papa. Ako ntabwo uri muranyo. Ubwo tuvuge ko utari wambonye. Hagarara aho ngaho. Yererere ariko ye naramutse. Ubwo se ushatse kuvuga ko utari wanyumvise? Ibyo ni biki wiyambitse? Erere ye ariko Desire ntago. Niko Mama Paula. Anda hano ngira ibyo nkwereka. Ese mwana wa waje karibu mwana wa nari nkwitabye. Ubwo nta soni urabona reba ibintu Paula yambaye. Reba iyi mpenure. Niko Paula usigaye ugiye kuzigira nka babandi. Niko ubundi waraye. Umushitongi wari wabwiye naragiye. Aravuga cyane se ntabwo uzi kuvuga ngo karihwereshwa di. Vumvura se uvyo uvumvura. Nari nagiye kureba umushuti wanjye warwaye, papa. Uri muganga se? Uri dogiteri ushinzwe nkimwe umuraraho? Rero ubu nawe uraje ubesereye queen, ntabwo nabigukundira, ntabwo nabigukundira. Ariko se papa Paula, nawe ntugakabye. Ubu se uyu mwenda hari icyo utwaye? Mbese uba ugira ngo se yambare ibintu nk'iby'abasaza n'abakecuru? Ni agatangaza. Erega umenye ko Paula ari umunyaburayi. Kumva ibi bintu byose ari kubyigira. Ibi ni byo bigezweho. Ibi ari Nta kibazo da. Ibi ari kubyigira kubera nyina. Hoya, hoya, ubu se iyi jipo hari icyo itwaye? Umwana wande? None uba ugira ngo yambare ibintu Agomba by'abakecuru kwambara n'abasaza? nk'umwana wo kwa pasiteri. Ibi ngibi niryo ni iduka uba wiri butanditse ku gasozi. Reka kuntukira umwana nawe. Ariko ndavuga nawe ukavuga ceceka se. Umva ngo kajya kuzamura umuntu imbere, ceceka. Pawulo aritonda. Umva nkubwire, wimvugiramo, wimvugiramo, dore ko nawe usigaye warizamurishijwe intugu. Niba ushaka kuzayobora urugo uzabimbwire, rugusigira uruyobore, dore ko ari byo hari mwiharaje. Oya, ariko ntabwo byashoboka, n'abafatiye izindi ngamba. Niko mumve n'imbere, mugende mugire vuba, tumukamva imbere. Kwanza buretse gato, buretse gatoya, ntabwo birangiriye aha, uraza kunsobanura neza. Mumve imbere. Ariko papa, kwizire Pawulo. Ya. Sasa Mungu. Ibi ni iki kweli? Ngaho mbwira, dore cyama n'igi kiduciye mu ijambo, ntiwandangiriza ibyo wari ugiye kumbwira. Harya ngo Pierre yakugize ati? Nagira ngo mumenyeshe ko Pierre yanteye. Ngwinda? Yanteye inda pe. Bisubiremo numve muko, ngwinda? Yanteye inda. Hey, ntabivuga. Yaguteye inda, none ibyo urabimbwira ngo mbikoreho iki? Pierre ni bosi wanjye. Nagiye ngiye kumusaba akazi k'amasuku barakama. Rero igitumye nza hano ni uko twe tumaze iminsi tutamubona ku kazi. Twamuhamagaye no kuri telefone, twumva telefone ye ntabwo icamo. Rero niyo mpamvu nari nje kumubaririza hano kugira ngo umenye amakuru ye, ariko nta bindi mpanga n'umugabo wawe. Bisubiramo numve muko, ngwinda? Yanteye inda. Hey, ntabivuga. Yaguteye inda, none ibyo urabimbwira ngo mbikoreho iki? Iyo nda ninjye wayiguteye cyangwa? Ese ko naje kukwifashisha, wenda tuba twajya inama y'ibyo twakora, kuko n'icyatumye nza kumushaka muri ya minsi ni uko nari namubuze ku kazi, nanamuhamagara telefone ye nicemo, kandi yambwiye ngo tuzabiganira ku kazi. Niyo mpamvu rero nari nje kubagisha inama. Erega hari ibyo utari kunsobanurira neza. Nk'ibyo urabimbwira ngo njye ngufashe iki? Uragira ngo ngufashe iki? Mbese ubwo mwabura icyo mumfasha koko? Tugufashe? Reka ndumva umushinga warawize neza di. Tugufashe, tugufashe si uri uwo gufashwa. Ntabwo uzabatanga ibirego, genda nawe ujye gutanga ikindi kirego kuri RIB. Uri kubyumva? Byose urimo uramundagira ngenda RIB. Ese buriya ubundi wirwaga ugenda wibambaza, wibambaza, ugenda wiha gutwara abagabo b'abandi utarakuzahuriramo n'ingaruka, none ingaruka zikugezeho ngenene nkiragira ngo mumfashe yewe. Icyo wakoze byo ngusabye imbabazi, ngusabye imbabazi kuri biriya nakoze, kuko no mu rugo baramutse babimenye. Herewe kwaye. Banyica. Bakwica se? Umvuganire nimba yanshakira ahantu wenda ansabira inzu, wenda akaba ancumbitse cyangwa akankodeshereza. Ni ukuri ndabasabye. Aho mu rugo se uvuga nibo bagutumye kwigira indaya? Muzajya mugenda mutwara abagabo b'abandi, nimubona bibashobeye ngo muzi kwiriza. Umva muko, ayo magambo urimo uvuga areka atatu mbona urenga umvira mu nzu. Usabye mbabarira. Uragira ngo nkukorere iki? Uragira ngo bigende gute? Mbabarira, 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 mu rugo banyica, banyica. None uragira ngo bigende gute? Ngufate noneho uze kuba mu rugo rwa Pierre? Munsabire icumbi. Mu rugo rwanjye, mu rugo rwanjye ngiye ngusabire icumbi? Ugira kunca inyuma, ugira kuntwarira umugabo ngo nguhe n'icumbi. Madamaze, inzira yakuzanye urayizi? Uyu umuryango winjiremo urawuzi? Yego nawe. Haguruka vuba, vira mu rugo, mvira mu rugo, niko mvuze. Vira mu rugo, vira mu rugo, vira mu rugo, vira mu rugo, ndavuze ngo genda ngo uradongera. Mana dutabare.